twige kubaho. Bavandimwe, ubu buzima turimo nubwo butubana bugufi hano ku isi bumeze nk'urugendo rurerure rurimo amahurizo menshi, akenshi atugora kuyabonera ibisubizo. Umuntu wese ushyira mu gaciro agomba iteka gutekereza uko ejo azamera, atari nawe gusa, ari na sosiyete arimo. Nyamara babiri bicaye bakajya inama bagana icyiza, Imana irabasanga. Umuntu utazi kwibaza impamvu ariho niwe ushobora no kugera aho akora bidakorwa. Twige kubaho, isi tuyita ku bwiza. Ikiganiro Twige kubaho mugikurikira ku cyumweru saa 12:30 za mu gitondo no kuwa kabiri saa 3:30 zo ku mugoroba kuri Radio Maria Rwanda. Turabasuhuje bakunzi ba Radio Maria Rwanda, nimugire amahoro ya Kristo. Murasuhuzwa na Vincent de Paul Ntabanganyimana. Twongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu Twige kubaho. Mu kiganiro cy'uyu munsi turasubukura ya ngingo twaganiriyeho ubushize, tugayisubika tudasoje, tubasezeranya ko tuzakomeza ubutaha. Ubutaha rero twavugaga n'uyu munsi. Mucyo rero tuganire. Turi kumwe na Padiri Kayisabe Vidaste ugiye gukomeza adusobanurira ku ngingo ivuga kubaho mu kuri. Hari igihe biba ngombwa ko umuntu aceceka ukuri azi bitewe n'impamvu. Ese ni ukuhe kuri umuntu yaceceka akaba ari mu kuri? Ese ni ukuhe kuri umuntu yashyira ahagaragara akaba atari mu kuri? Reka twumve icyo Padiri Kayisabe Vidaste abitubwiraho. Uburyo kuri ntabwo ari ukuri kuvugwa gusa. Ukuri ni n'uburyo bwo kubaho. Ni ukubaho nyine nk'uko tunabivuga ubu ngubu. Hariho rero wagira ngo ukuri ni ukuvuzwe gusa. Hari igihe rero umuntu uriho mu ibanga, ufite ibanga atwaye muri we, ukaba wagira ngo kuba aribitse ntabwo ariho mu kuri. Oya, umuntu ashobora kubaho mu kuri kandi atwaye ibanga. Ndetse ni byiza yuko umuntu agira ibanga. Ibanga kuko ibintu byose si byiza kubivuga. Ibintu byose si ngombwa kubivugira igihe iki n'iki. Ibintu bivugwa igihe cyabyo kigeze. Ngira ngo no mu Ivanjiri hari aho Yesu yabwiraga abigishwa bati, ndabasabye ibi ngibi muretse kubivuga, nimwe mbibwiye gusa, kuko igihe cyabyo kitaragera. Hariho rero ibyo umuntu atavuga. Muzarebe hari ibitavugwa muri rusange, wenda mukaba mwabivuga muri babiri. Hari ibitavugwa ubu ngubu ariko bikazavuga ubundi. Hari ibisaba ibanga, hari bitabwirwa abana, bikabwirwa abakuru. Hari n'ibyo utabwira umuntu kubera kubona atari bubibasha kubitwara, kubigumana muri we, cyangwa se hari n'ibyo utavuga kubona nta kamaro kabyo, ko kubivuga ntacyo biri bumare. Aha ni kimwe nuko n'umuntu uko ari atagenda kugaragaza uko yakabaye kose turambara. Umuntu agira ibanga rero ni ibintu byumvikana nk'uko ribaho mu bintu bitandukanye, mu ngeri z'ubuzima zitandukanye, byaba muri leta, byaba muri kiliziya, byaba umuntu ku giti cye, byaba mu muryango. Hari ibyo umuntu avuga, ibindi akabona ko nta mpamvu yo kubivuga. Ni byiza iteka kugira ako kantu. Burya umuntu wiranguza akajya imbere y'abantu akavuga wumva rwose ntacyo asiga muri we, burya aba yikonoza kandi ashobora no kwivanamo uburwayi. Niba ntushobora kujya kuvuga, tuvuge iby'umuryango wawe ngo uranguze. Hariho ibyo uvuga uti ibi ni byiza kubigumana. Ni byiza kubigumana. Ntabwo wajya kuvuga amakosa y'umubyeyi wawe. Bimwe bavuga ngo ibyahi bimeserwa mu gikari. Ibintu by'ico umuntu abirangiriza mu rugo rwe, cyangwa se mu rugo imbere. Umuntu rero amenya igikwiye kuvugwa n'igitakwiye kuvugwa
bitavuze yuko umuntu yicarana ikibi kandi abona kizamugirira nabi. Nanone ibanga rihishira ikibi ni nko guhishira indwara kandi izakwica, cyangwa ugashyira nk'ako gashirira mu myenda yawe urashya byanze bikunze. Hari icyo umuntu avuga, hari icyo umuntu adahisha, ariko hakabaho n'icyo umuntu abona kidakwiye kujya ku karubanda. Ibyo ni ibintu twese tuzi ko habaho ibanga, ariko muri ibyo ngibyo habamo n'ingeso nyine. Habaho umuntu ubona ko ibintu byose byaba amabanga, hakabaho n'ubona yuko nta kintu na kimwe akwiye kugira ibanga. Abo bose ntibaba bari mu rugero, baba umwe aba ari hasi cyane undi ari hejuru cyane, cyangwa se ari hirya cyane. Nkatekereza rero ko kugira ibanga ubwabyo ari byiza, kuko ibanga rigikwiye kuba ari ibanga, hanyuma igikwiye kuvugwa nacyo kikaba cyavugwa. Ibyo ngibyo rero umuntu uzi gushyira mu gaciro amenya igikwiye kuvugwa n'ikidakwiye kuvugwa, akamenya aho gikwiye kuvugirwa n'aho kidakwiye kuvugirwa. Ibanga rero si ribi, nta nubwo ribangamiye ukuri, ahubwo hari igihe kugira iryo banga ariko kuri. Nk'umuntu atitirijwe n'abantu bamubwira bati tubwire, nutatubwira biragenda gutya na gutya kandi nabi, yabyitwara mate? Hariho abantu bashobora kuzira ko bavuze cyangwa bagaragaje ibiri ukuri, ariko hari n'ushobora kuzira ko kwa kuri yaguhishiriye wenda kugira ngo agire ibyo akiza. Aba bantu bombi umuntu yabavugaho iki? Ukuri burya kurakomeye ku buryo kubaho mu kuri nabyo burya ntibyoroshye. Uko kuri tuvuga gusaba yuko umuntu amenya no kubaho mu ibanga. Hari igihe uko kuri kunamusaba rimwe na rimwe kwakira ingaruka zivuye kuba wenda hari icyo atavuze. Tuvuge nk'ubu tubona abantu bahabwa nka penitensiya, abagiye guhabwa isakaramentu ryo kwicuza. Abantu baragenda bakiherera, umusaseredoti agatanga isakaramentu. Ibyo umuntu abwiwe ari umusaseredoti ni ibanga ryo mu ntebe ya penitensiya. Hari umuntu rero uje kukubwira ngo uriya muntu uvuye ahangaha hari ibyo tumukurikiranyeho, utubwira ibyo akubwiye mu ntebe ya penitensiya. Aho ngaho ni ahantu hakomeye. Hari n'abo tuzi mu batagatifu babaye abamaritiri b'ibanga rya penitensiya. Ntabwo mu ibanga rya penitensiya ariho umuntu abariza ibintu nk'ibyo, ntibishoboka. Wenda icyo wakora ni ukugira inama umuntu iyo wumva hari ibyo akwiye gukiranuka nabyo, ariko ntawaza kubaza umupadiri ngo mbwira ibyo wumva mu ntebe ya penitensiya ngo ubiduhemo ubuhamya. Ibyo byaba ari ibyago bikomeye kuri nyir'ukumena iryo banga rya penitensiya. Ubu ngo aba yikurira umuvumo w'Imana, kuko iba yaramuragije amabanga akomeye. No mu yandi masakaramentu rero nabyo ntabwo umugabo yaza kubaza ngo mbwira icyo umugore wanjye yakubwiye, niyo bashakanye. Umugabo n'umugore basabwa kubaho mu kuri kwabo, ariko mu bijyanye n'umubano wabo n'Imana, umugore agira uko abaho akabana n'Imana, akaba yabishishikariza umugabo bakabana n'Imana bombi, ariko umuntu ku giti cye agira uko abana n'Imana. Ntabwo rero wajya ubwira umugabo ngo genda ugende padiri bari kubwira ibyo twavuganye, cyangwa se n'umugabo ngo yumve yuko afite inshingano zo kujya ku musaseredoti ati mbwira ibyo umugore wanjye yavuze. Ibyo ngibyo ntibikunda, ni ibanga rikomeye. Ariko ubwo twagiye wenda mu by'amasakaramentu, hariho n'ibindi. Nibuka ko turi abana bato, iyo umuntu yashaka kukubwira ibintu birambuye, yashobora kugucira umugani akaba akubwiye ukuri kose yashaka kukubwira mu magambo atari buguhutaze.
icyo gihe abakubwiye ukuri ariko kandi akubwiye ukuri mu buryo bw'ibanga. Ku buryo hari ukuri twamenyeraga mu migani ukaba utapfa kumenya mu magambo agize gutya akaza akavugwa kubera yuko ayo magambo hari igihe aba aremereye, ariko yaza mu mugani ukumva urabyumva neza. Cyangwa bikanagufasha gufata igihe cyo gusesengura kugira ngo wumve icyo uwo mugani ushatse kuvuga. Mu rwego rw'umuco nabwira abantu cyane cyane abakiri urubyiruko kujya bumva imigani imwe n'imwe, bazatege nk'amatwi umugani wa Ndarama acurangamo inanga yitwa Nyiramwiza wa Nkubito. Nibatega amatwi iyo nanga bazumva uburyo hari umuntu wagize ibanga ariragijwe n'umuntu atamenye uwo ari we, ariko ukumva ko ari nk'uburyo bwo kuvuga ibanga ry'Imana mu buryo bwa Kinyarwanda. Ukumva uburyo umugore yabitse ibanga rikomeye cyane kugeza igihe Imana imugororeye, ariko yarabanje guhura n'ibigeragezo, ariko akagororerwa kuko ibanga yaribitse kandi akaribikira uwo twakwita yuko ari nk'intumwa y'Imana muri icyo gihe. Ntekereza rero yuko ibanga, ukuri, iyo hajemo ikintu kivuga ngo ugomba kubikora byanze bikunze, umuntu w'agaciro ntupfira ibanga. Hari ibanga ryo gupfira, kereka iyo utazi kureba neza wenda icyo bita ibanga kikaba kitari n'ibanga, ariko iyo bibaye ngombwa ibanga baripfira. Abamaritiye dufite benshi ni abagiye bapfira icyo bemera, wenda batanabonye n'amagambo arambuye kukivuga. Ku buryo icyo umuntu afitanye n'umuremyi we ubundi ni n'ibanga rikomeye. Sinavuga ngo wenda n'indi banga ryo kutavuga, ariko ni ibanga ry'ubuzima naryo umuntu akwiye gukomera akaba yaripfira. Hari ibintu bikunda kuba mu bantu, aho umuntu ashobora kuba akurimo nk'amafaranga, agahora akubwira ati amafaranga nzayaguha ejo hagera bikakomeza bikaba ejo. Muri ibi bijyanye no kurambagiza nabyo kujya bikunda kubamo iki kintu. Hari ukuntu bisa nkaho bigora abantu guhita ese mpite mwemerera. Hari ababyita nko kurerega cyangwa se kuzirika umuntu ku katsi, cyangwa se guheza umuntu mu cyeragati cyangwa mu gihirahiro. Ikinyarwanda kibivuga mu buryo bwinshi. Tubihuje n'iyi ngingo yo kubaho mu kuri, twavuga ko ari byiza cyangwa se ni bibi kugenza gutyo mu migirire y'abantu n'abandi. Nanone biterwa n'ubikora n'impamvu abikora. Ubundi kurerega ni ibintu wumva bivugitse nawe mu Kinyarwanda, cyangwa guheza umuntu mu cyeragati urumva ko bitavugitse neza. Ni ibintu ubundi wanabwira umuntu tureka kunderega, reka kumpeza hagati aho ngaho. Ariko nanone biterwa n'impamvu. Hari igihe umuntu areba akabona oya iri bugire ibyihutaza, hari n'igihe yego igira ibyihutaza.
kandi bitari bufashe yaba wowe yaba n'uwo muvugana. Bikaba byaba ikintu uvuga uti hano muri uyu mwanya ndimo ndumva ntiteguye kubona igisubizo navuga cyumvikana cy'ako kanya, ahubwo ukavuga uti wenda hagati aha nabona igikwiye kurusha ibindi. Yego. Cyangwa n'igihe nawe ubwawe mu byo ugomba gusubiza cyangwa mu byo ugomba gukora ibintu ukaba utari wabibonera uburyo. Wahoze uvuga iby'amafaranga, umuntu wenda akaba yakubwira ati nkufitiye amafaranga nzayaguha igihe iki n'iki. Hari igihe wumva umuhakaniye burundu mwarwaniraho, ukavuga uti nibura ndi umukene mfite ibibazo bikomeye ariko nirinde ikibi cyava mu buryo ngiye gusubiza. Ukaba wavuga uti nyorohera nka wa wundi nzakwishyura rwose, ariko utizeye neza aho uzayabona, wenda ucungana n'ibyo nawe utizeye. Birashoboka ko byagenda bityo. Ariko hari n'uwabikora gutyo wenda asanzwe ariko arya myenda, ari umuntu utunzwe n'iyo myenda, ari imibare yakoze ati nzajya ntungwa n'imyenda y'abandi, nzajya nguza uyu nguyu, nimara kumuguza nzajye mwishyura muwe nagujije undi. Noneho akajya atungwa na bene ubwo buryo bumeze butyo, ariko nabyo ntibikumaza kabiri kuko ugera ugasanga ubereyemo imyenda bagiye biyongera, kuko iyo wamenyereye kurya ukomeza kurya nayo wa kabiri ukayarya, nayo wa gatatu ukayarya bikagenda. Ariko iyo ari umuntu uri mu kintu cy'ukuri ariko akareba akabona wenda iminsi yamugendanye, aho yari yizeye hajemo ikibazo runaka, ashobora kureba uburyo bwiza bwo gusaba yuko igihe cyakwiyongera, cyangwa se akareba uburyo yabivuga mu buryo ari bubone uwo mwanya uri bwiyongereho uzamufasha kubona ibyo yarakeneye kugira ngo ashobore kuva muri uwo mwenda. Ariko si n'ibyo gusa, hariho n'ibindi. Tuvuge ugiye nko kwa muganga, ugupimye agusanzemo indwara ikomeye itazakira, uwo muntu ntabwo azahita akubwira ngo urapfuye birarangiye genda usezere abantu ugiye gupfa. Ibyo ngibyo mu mabwiriza ajyanye n'uwo murimo hari uburyo bababwira kwitwara imbere y'umuntu ufite icyo kibazo. Urumva aho ngaho hakeneye icyo kintu gisa n'ikiri hagati y'ukuri ni kuba umuntu aba aretse no gutegereza. Hariho n'ibindi bitandukanye. Umwana ashobora kuza kubaza ibintu bitari ku rugero rwe, ntabwo uri bubimubwire, ahubwo ugomba kugira uko ubimusobanuriramo. Ntabwo Yesu yajyaga hari ibyo abigishwa bamubazaga, akababwira ko ibyo bazabimenya umunsi azaba yaboherereje, akaba ku isaha itaragera, ariko ku igihe nikigera umuvugizi azaba ahishurira byose. Hari n'ibintu rero bemeze ibyo. Rero mu buzima ni ukumenya nibyo bita kuba mukuru. Kuba mukuru ni ukuvuga yuko umenya igihe cyo kuvuga ibintu n'igihe cyo kutabivuga, umenya uwo ubwira, ukamenya n'uwumva ibi, ariko ukamenya ukajya umenya nawe ukomeze, nawe ibiri bukugwe nabi ntubiganamo, cyangwa se biguteza ibibazo ugira uko ubitwara. Ibyo rero urumva nta bintu umuntu yakwita ko ari nka formule mu rurimi rw'igifaransa, no kuvuga nta bintu uvuga uti mfite neza uburyo ibintu byajya bigenda. Niyo mpamvu Imana yaduhaye ubwenge, iguha ubwenge kugira ngo urebe igikwiye muri uwo mwanya no mu gihe urimo. Ariko
ntibihindura ukuri kuba ukuri gukomeza kuba ukuri niyo kutaravugwa kuba guhari. Iki ni ikiganiro Twige Kubaho kuri Radio Mariya Rwanda, kibageraho ku cyumweru saa 12:30 za mu gitondo no kuwa kabiri nimugoroba saa 3:30. Twige Kubaho. Hari igihe umusore ashobora kurambagiza umukobwa akamusaba urukundo, ariko noneho umukobwa kubera ko afite abandi babimubwiye kandi akaba abona no guhita atakaza uwo nguwo nabyo atari byo, akaba arimo mu gihe arimo ashakisha uwo yakwemerera muri ba bandi, bihita byitwa ko ari ugutendeka, ubundi bikitwa kurerega cyangwa kuzirika ku bwatsi, ku buryo hari abo usanga banahatera igihe muri uko gutegereza, agategereza ibitazashoboka. Ese umukobwa yakwitwara ate igihe hari abasore benshi bamushaka? Twavuga ko kutavugisha ukuri kuri hagati aho ngaho biri ngombwa, ukurikije wenda n'ingaruka bishobora gutera muri uko kurerega biturutse zaterwa n'uko kurerega abantu benshi. Ngira ngo icyo twafataho umwanzuro cyane kuri abo ngabo baba bari muri icyo kigero cyangwa se baba bari muri uwo mubano aho ngaho ufite icyo uteganya, cyane ni ukureba niba nta kintu kibi kibyihishe inyuma, kuko hari igihe abantu baregana ariko harimo n'ikibyihishe inyuma. Hakaba n'igihe wenda abantu baba bavuga bati ni byiza yuko abantu babanza bakamarana iminsi kugira ngo abantu bamenyane, abantu bamenye hakiri kare ubutandukane bwabo, n'ibyo bahurizaho, n'uburyo bazafatira hamwe umwanzuro wo kuzabana. Ntekereza rero yuko umuntu ibyo uvuga byo gutendeka, iyo harimo ikibazo bwo gutereka mu mutendeke, akaba ari ugendereye gushyira umuntu ku cyizere, uvuga uti ni akazi ke, nashaka aziyahure hanyuma igihe nikigera nzamusezeraho, cyangwa se ukanamutendeka cyangwa ukaba umushakaho inyungu runaka, uvuga uti nizirangira nashaka aziyahure. Ikibi kiri muri ibyo nicyo cyo kwamagana, kandi iyo umuntu atekereza atyo aba ari mu kintu kibi. Ariko niba hariho abari muri icyo gice cy'ubuzima cyo gushaka kuzabana, hakabaho uwo mwanya wo gushaka kumenyana, umwe ashaka igisubizo cy'ako kanya, undi atari yamenya ibyo ari byo, agomba kubanza kumumenya, agomba kubanza kugisha n'inama, agomba kubanza kureba niba, kuko icyo umuntu akubwiye bwa mbere si ngombwa guhita ugifata uko kimeze uko nguko, ugomba no kureba kuko niba harimo ukuri. Iyo harimo gushaka ukuri, numva abantu banabivuga bati reka twihe igihe cyo kumenyana no kureba niba koko byashoboka. Ibyo rero abantu babibwiranye hakiri kare byaba byiza. Ariko iyo ari uko gutendeka no gukina iyo mikino nyine y'abantu bazabana ntibakina, hari ibikino bidakinwa kuko biba bizaganisha mu buzima butari ubwo gukina. Aho rero abantu baba bakwiye kubwizanya ukuri, uko kuri kurafasha cyane, uko kuri kuba kunateganya kuzabaho mu cyiza cy'abashakanye, mu bintu bizima by'abashakanye. Iyo abashakanye bashakanye bashingiye ku kintu kitari ukuri, icyo gihe amaherezo abazaba mabi. Iyo harimo ikinyoma, iyo harimo, ndetse ubundi no muri kiliziya yacu iyo babona yuko hari gushakana kwavuye ku kinyoma, ubundi iyo hagize usaba yuko iyo mariage yitwa yuko itabayeho, iyo bita mu rurimi rw'igifaransa déclaration de nullité, ni ukuvuga kwemeza yuko iyo mariage mu by'ukuri
itabayeho kubera yuko yari ishingiye ku kinyoma. Ibyo birakorwa. Iyo ikintu gishingiye ku kinyoma, ibibaye nyuma yabyo ntibiba ari ukuri. Ni byiza rero yuko abantu bamenya kuvugana ukuri hakiri kare, niyo igihe kitarajya cyo kuvugana ukuri, niyo bakabavuga bati igihe ntikiragera, bakavugana ibyo ngibyo bibanza. Ibyo nabyo biba ari ukuri. N'igihe abantu bati igihe cyo kuvugana ukuri kuri ibi ngibi ntikiragera, reka twihe igihe, nabyo ubwabyo kubivuga biba ari ukuri. Inshuti za Radio Maria Rwanda, mwabanye natwe muri iki kiganiro twige kubaho. Iki uyu munsi nahanga tugisubikiye, ariko mbamenyesha ko tuzakomeza kuganira kuri iyi ngingo no mu kiganiro cyacu cy'ubutaha, kuko dusubitse tudasoje. Turacyafite rero byinshi tuzakomeza kuganiraho muri iyi ngingo ivuga ku kubaho mu kuri. Dukomeje gushimira Padiri Kayisabe Vedaste, kandi namwe tubashimira ko mukomeje guhitamo Radio Maria Rwanda, by'umwihariko mugafata umwanya mugakurikira ikiganiro twige kubaho, mukagitangaho ibitekerezo mugamije kugira ngo kirusheho kugenda neza. Nge rero ari kumwe namwe ndi Vincent de Paul Ntabanganyimana, nkaba naganiraga na Padiri Kayisabe Vedaste. Naho gutaha mukomeze munyurwe na gahunda za Radio Maria Rwanda. Icyo cyari ikiganiro twige kubaho kuri Radio Maria Rwanda. Ikiganiro twige kubaho mugikurikira ku cyumweru saa 12:30 za mu gitondo, no kuwa kabiri saa 3:30 zo ku mugoroba kuri Radio Maria Rwanda. Mukeneye kuduha ibitekerezo cyangwa se mubaza ibibazo bijyanye n'ingingo tuba twaganiriyeho muri iki kiganiro, mwatwandikira kuri email yacu twigekubaho@yahoo.fr. Twige kubaho.